Byari bigoye cyane kuko ndabyibuka primary one, grade one narasibiye bitewe n'ibibazo byo kutumva. Nkajya nkunda kujya muri ya myanya ya kure cyane ya nyuma, uko abo tubana bamfataga, just bamfataga nk'umuntu udashoboye nyine, turi hanyuma y'abandi. Nabonaga nanjye ko nta kintu nzigezaho, ko byabaga ari ikibazo kigoye cyane kandi kigaragara. Akaho mbiboneye nari improvinze cyane academically, ntangiye kujya mbo wa mbere. Ibyatuzanyemo by'umwihariko ni porogaramu yitwa Winsiga Ndumva. Iryo zina rero rifite aho rihuriye n'uburenganzira bwa muntu, kuko politike yo mu Rwanda ni uko nta muntu n'umwe wakagombye gusigara inyuma mu buzima bw'igihugu. Ufite ubumuga bwo kutumva rero nawe afite uburenganzira bwo kwitabwaho, akavurwa, agahabwa ibikenewe byose kugira ngo nawe yibone muri sosiyete ndetse abashe gutanga umusanzu we mu iterambere ry'igihugu. Winsiga Ndumva rero kuri ubu ngubu itagetinze uburere 9 mu burere bw'igihugu cyose, ariko ubwo ni uburere ikoreramo, bitabujije ko n'abantu bandi babimenye baza muri utwo turere no muri ibyo bice tukabareba. Twebwe nk'abaganga ikintu twishimira kuruta ibindi ni ukubona tubonye ikidufasha kugera ku barwayi, nicyo twize, nicyo dukora, niyo nshingano yacu. Iyo tubonye ikintu kidufasha kugira ngo tugere kuri ba barwayi, tubakorere ibyo dukwiye kubakorera, kandi tubone dufashije ba bantu badukeneye, bakeneye izo serivisi natwe dutanga, nicyo kidufasha. Winsiga Ndumva rero nuko yabaye nk'ikiraro kiduhuza twe nk'abanyamwuga, kikaduhuza nabo barwayi bakeneye izo serivisi. Disability is not inability. Kuba ufite ubumuga ntabwo bivuze ko udashoboye, ahubwo ngiye ikintu kindimo ni ukumotiva ba bandi bagifite ya myumvire, false perception, bumva ko nta kintu bageraho bitewe n'uko bavukanye disability. Yego, kandi no kuba kwiga medicine ni ibintu bimpa motivation y'uko nanjye nshoboye nk'abandi, kandi numva ko nzanagera kure cyane.